abantu ni byinshi tujya twibaza. Ariko se hari na rimwe wari wibaza ikinyamaswa ziramutse zibasha kuvuga mu rurimi rwacu uzatubwira zinubira ibigendanye n'ubwangizi bwacu duteze uyu mubumbe. Uyu munsi turagaruka ku ngingo eshanu bishoboka cyane ko inyamaswa zatubwira kwitondera kuko twazibangamiye bikomeye igihe zabasha kuvuga nkatwe. Uratungurwa n'uburyo uyu munsi hari byinshi tutubahiriza nyamara bikomeje gushyira ubuzima bwacu mu kaga. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ese hari icyo twabikoraho none? Nitwa Beric Munyeshyaka, mbahaye ikaze mu kiganiro Le Monde cya none. Ni ikiganiro cya Genesis TV. Uyu munsi reka twicare duhabwe impanuro n'inyamaswa. Igihe inyamaswa zabasha kuvuga nkatwe, ikintu cya mbere zakwinubira n'uburyo dusenya aho ziba, uburyo dusenya ibyanya byazo. Zatubaza ziti, ese urugo rwanjye rwagiye? Kuki muhora iteka mutema amashyamba yacu, inzuzi zacu mukazanduza, mukubaka bya beto na bya kaburimbo mu nzira zacu? Mubona ari he tuzarerera abana bacu? Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo cya kabiri twabazwa ni ukubyazwa inyungu. Nyinshi mu nyamaswa zajya zitubaza ibibazo birimo kuki muhora munkingiranye, kuki muhora munkoreraho amagerageza y'imiti cyangwa zikatubaza impamvu tuzifata nk'imashini. Ihene ziti kuki mwatugize imashini za brochette, inka nazo ziti ese mubona turi imashini zitanga umukamo n'inyama, inkoko ziti mwatugize imashini z'amagi, nta soni koko. Ikibazo cya gatatu cyaba kigira kiti, ese kuki mutubabaza nkana mubishaka? Kuki muduhiga mu mikino yo kwishimisha mukaturasatwe n'abana bacu tugapfa? Kuki bamwe muri mwe badufata nabi iyo bagiye kudutunga mu ngo zabo? Ese ntabwo twabana mu mahoro? Ese kuki mutita ku biduhungabanyije bitubuza amahoro? Yaba mwabashaga kumva ururimi rwacu, mwagakwiye kubona ko duhora tubaburira uburyo hari ibibazo by'imihindagurikire y'ikirere, kwanduza umwuka, amazi n'ubutaka. Gusa ibyo byose ntimubyitayeho na busa. Ikibazo cya nyuma inyamaswa zatubaza igihe zabasha kuvuga nkatwe cyaba kigira kiti, ni ukubera iki mukunda guhabwa ariko ntimutange? Kugiteka mutwungukiraho, mukadukuraho ibyo kurya kugeza kukubamara irungu, cyane cyane abavandimwe bacu bitwa imbwa n'injangwe, mukanadusura mu maparike no mu bindi byanya mwadufungiranye. Ese twe tuzungukirahe? Ese nawe igihe inyamaswa zakubaza kimwe muri ibi bibazo, hari icyo ufite cyo gusubiza? Niba se ntacyo gusubiza ufite, buriya ntacyo twakora ngo tuzirinde kwibuka ibitero ko twamaze gusesha.